be nanga batu nyoso ba kumisayo kubera wenda nk'indimi zitandukanye igihe waririmbyiringara ntago waririmba nk'ikinyarwanda mureke mukunde za mushimiteka tugiye kwiyandikisha iwacu mu ijuru kandi dufite n'abaririmbyi beza kandi dufite n'indirimbo zishobora gukora ku mutima mureke mukunde za mushimiteka oke njye mu mazina wabanyita Salama Cynthia Bagirisha nkaba ndirimba muri korale Rafiki za Yesu ituruka Igoma ku Maranata ndi presidente wa Rafiki za Yesu so igikorwa cya mbere bega ntabwo ari n'importe korale yagira sonorisation bega sonorisation muri Congo mbega turayifiteyo nabandi babivugaho nka Jay Prarabizi mbega hano muri Kigali mbega dufite sonorisation nziza ama DVD meza ibindi byinshi n'amajwi n'ibindi nje hariya nje nasubiza ko ari amagambo gari mu ndirimbo ko tujya turirimba gafite ubutumwa bwiza so abantu bahanze bajya bakunda amagambo nonke navuga injyano amastile amagambo ubutuma mbega ubutuma bwiza korari bo ya mbere ni nka ambassadors iwacu heza light family abakurikiye Yesu abahamya n'izindi masaka ni korari nyinshi pe bo indirimbo hari indirimbo abahamya bajya baririmba tugiye kwiyandikisha iwacu mu ijuru ibaruho ryaratangiye munsi tugende mureke gutinda mureke gushidikanya umurenge wacu uri mu ijuru kwa Yesu ibindi byo ntabwo mbizi ambasadasi nayo nzi indirimbo zabo akaririmbo ka ambasadasi mureke mukunde za mushimiteka uwo wabambwe n'ibyaha byanjye byose ku musaraba izindi tuziraza oke muraho mwese mu mazina banyita Justine Ndayisaba nkaba nturukigoma nkaba ndirimba muri korale y'abadivantiste y'umunsi wa karindwi yitwa Rafiki za Yesu ituruka Igoma oke muraho turabashuje nanje nitwa Janine Muganguzi ndirimba mu korale Rafiki za Yesu ituruka ku Maranata muri Congo bo ibyiza byo dufite bo dufite indirimbo nziza kandi dufite n'abaririmbyi beza kandi dufite n'indirimbo zishobora gukora ku mutima dufite ama instrument meza ibyuma sonorisation nziza bo dufite n'abaperezida beza byose ni byiza dukora n'amasorti meza iri iwacu muri Congo na Tanzania tukaja hose ni Bukavu hose tujagayo ni donke ni byiza yewe sinashobora no murakoze cyane kwa mu mwanya ko tuvugana banyita Tayari Prosper ndu muririmbyi wa korale igukunda korale mukunda Rafiki za Yesu yo muri Congo hariya mu mujyi wa Goma njyewe nkaba ndi umwe mu bayobozi ba korale ubundi nkanaba n'umwe mu batoza ba korale Rafiki za Yesu. Rafiki za Yesu ibarirwa ku rusengero rwa Maranata mu mujyi wa Goma ari muri Congo. Twaje muri Kigali muri gahunda yo kwamamaza ubutumwa ubwo twaje muri studio turimo gukora audio ya volume ya munane
niyo turimo gukora ahangaha. Akazi k'Imana aho tugomba kugera hose tugomba kuhagera. Nta bivunye birimo na akazi k'Imana, Imana yo yonyine niyo idushoboza kugira ngo tunagere ahangaha. Ahangaha ni iwacu, I Kigali ni iwacu, kuhagera ntago byatuvunye kabisa. Ari nayo mpamvu ubona twageze ahangaha nta kibazo dufite kabisa. Reka dushime igihugu cy'u Rwanda kuko teknoloji irimo kwegera imbere kabisa, igenda umunsi ku munsi yegera imbere. Twaje gukorera audio ahangaha kubera ko Kigali studio zaho kabisa zikora ibintu bisobanutse kabisa. Mu Rwanda twaririmbye henshi. Hari naho ndibagirwa amazina, Igikondo, Kumuhima, Imasaka, Ikanombe, ni henshi kabisa twarahageze. Twarawugenze cyane kabisa. Umva mbega u Rwanda ni iwacu kabisa. Reka mbonereho gushima amakorali yo mu Rwanda, muraririmba kabisa, muri intangarugero. Ariko imiririmbire ya kidive ku isi yose isa nkaho ari imwe tu, abantu tugenda turirimba ibintu bimwe. Ni ukuvuga ngo uko Abanyarwanda baririmba, uko n'abakongomani baririmba ntago bihabanye cyane, usibye ko harimo akantu tukaza kazamo kubera wenda nk'indimi zitandukanye. Igihe waririmbye Iringara ntago waririmba nk'Ikinyarwanda, igihe waririmbye Igifaransa ntago kiririmba nk'Ikinyarwanda. Ariko ibintu turirimba twese biri hafi gusa kabisa. Urabizi korale yacu Rafiki za Yesu ni korale ikunda Abanyarwanda cyane, ari nayo mpamvu rero tubasaba ko mwatuba hafi, kuko mu minsi iri imbere turabazanira ibintu byiza cyane. Nk'iyo audio turimo gukora ahangaha ni audio yo mu rwego rwo hejuru, indirimbo nziza zitwerekeza ku Mana, na video nayo irimo iraza kabisa. Ibintu biri imbere nibyo byiza cyane. Okay, murakoze cyane kumpa ijambo. Nge banyita Aimable Bazinga, ikindi nkaba ndirimba muri korale Rafiki za Yesu yo muri Congo I Goma. Mu Kinyarwanda Rafiki za Yesu bishatse kuvuga ngo inshuti za Yesu. Korale yacu navuga ko abenshi nangwa se inusu muri bo bakeya muri bo bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ariko ntabwo naguhamiriza nkubyire ngo twese uko tungana ngo twumve Ikinyarwanda. Abakizi barakivuga, abatacyumva nabo bumva gake, kuko iyo uri hamwe n'umuntu uzi ururimi na ugenda rugenda ruza buhoro buhoro. Ni gucyo mbese tubanye muri korale. Izo tubona turirimba, turirimba mu ndimi zigera muri enye. Turirimba mu rurimi rw'Igiswahili cyane cyane nirwo dukoresha hara kuri Goma. Gake gashoboka tukaririmba mu rurimi rw'Ikinyarwanda, tukaririmba mu rurimi rw'Igifaransa, tukaririmba mu rurimi rw'Ikingereza nako gashoboka gake. Iringara naryo turarikoresha. Nukuri hari iwacu mu gihugu cya Congo mu mujyi wa Goma, amakorali akunda kuririmba cyane.
biturukanye n'umurimo baba bafite mu itorero n'amatorero akabatera inkunga usanga amakorale agenda yiyongera buri munsi ugasanga none umurimo urajya mbere kuko bidufasha cyane no kumva ko amakorale agenda akorana n'ubuyobozi bw'amatorero none ugasanga umurimo w'amakorale ujyanye no kuririmba ugenda neza kandi ukabona ko abantu bafite umurava mbese wo gukora urabona nkatwe korale Rafiki za Yesu tumenyereye cyane kuza kuririmba hano mu Rwanda iyo badutumije icyo baje bakora cyambere no gukontakta korale korale kwanza yatanga umwanya ese nangwa gahunda yayifite ubwo korale ibyikora ibyo ibasaba n'ukuvuga ngo mugomba ku informa kubwira itorero ryo korale rigomba kuvaho mu gihugu cyabo mukabwira ubuyobozi ese field nangwa bishoboka union urabona kuba tuvuye mu gihugu kindi tugiye mu gihugu cy'abaturanyi akenshi biba ngombwa ko bisaba gutumiza ku informa na division noneho abantu bakaza mu buryo buri officiel naho hari ibindi nabyo bikorwa hari gihe abantu bajya baganira bukaba ubutumire bw'urusengero kurundi bitamanje byanyura muri division ariko field ikabibizi koko rari ragenda ese union ubwo muri ubwo buryo itorero rijya ribijamo noneho rikafasilita amakorale akaba yajya mu gihugu cy'abaturanyi nukuri muri iyi si nta kintu kitavuna ahubwo ikintu twe tubona kandi dushira imbere n'uguha agaciro ibintu wo gukora nk'umuririmbyi wa gospel uka wamara kubiha agaciro ndumva ko byagutera n'izindi mbaraga zo kuvuga ngo ese bisaba transporto restauration akenshi abantu badutumije iyo tugeze nkangaha usanga aribo bafata responsabilité ya restauration na logement ariko icyangombwa cyo navuga ibintu byose biragoye nta kintu kiba kiri facile nuko umuntu aha agaciro ibintu abakora ubwa mbere tukigera mu Rwanda twageze iyo tuje kuririmba na niho mbese amakonesanse yo kumenyana n'andi makorale nka za ambassadors n'izindi ari amakorale ku gikondo tuziranye nayo abajya baduhamagaza hari na yandi masaka donc muri ubwo buryo twagendaga donc turi kugenda turi kwireturuva kugira ngo noneho n'andi makorale aze kutumenya mbese ubu twaje tuje kuririmba tuje muri studio gusa twagituze muri studio tuje gukora audio tabwo twari gutambuka tutanababwiye icyo korale yabo Rafiki za Yesu ibategurira urabona korale Rafiki za Yesu dufite imishinga myinshi imishinga nubwo umurimo nyamukuru ari wo kuririmba ariko tuba duteganya kugera kuri byinshi ubwo rero icyo navuga nifuriza abakunzi bacu ba mu Rwanda bazi korale Rafiki za Yesu yigoma tubafitiye surprise nyinshi urabona ko audio iri gukorwa tugeze kuri audio ya 8 kuri video turi kuri video ya 5 ubu irakurikira ngayo ingiyo turi guteganya iraba turutaba tugiye gukora video ya 6 mbese twavuga ngo muri make abakunzi bacu bagumye badufashe batube n'inyuma surprise ni nyinshi ntabwo nashaka ngo mbivuge kuri micro bo bazagenda babona ibikorwa byacu byo turi gukora barusheho no kudukunda kandi no kudusupporting icyo nabwira abakongomani bene wacu kuko nanjye ndi umukongomani navuga ko icyambere cyo dusanga hano mu Rwanda ese hano i Kigali ariko abandi baririmbyi bahangaha mu Rwanda bahagaciro kwanze ibintu bakora donc nabwira abagenzi bacu b'abakongomani ko natwe twatera intambwe tukaje duhagaciro agaciro ibintu natwe dukora nubwo abenshi batabiha agaciro bagafata iske indirimbo za gospel zifite agaciro kimbo nta amafaranga zinjiza ntaki ariko icyambere ni uguha agaciro ibintu wowe ukora numara guha agaciro ibintu wowe ukora ubwawe nundi azaguha agaciro kandi akubahe n'ibyawe bitera imbere nababwira ko ahangaha muri Kigali hari ama studio meza
nabo bazagira umwanya wo kuza bakakora za visit bakareba kuko mu bijyanye na gospel twavuga ngo Rwanda ruri hejuru ya Congo bitewe n'imikore baba bafite no gusanga noneho umuntu wabuzanya akazi akakubahiriza nk'umuntu muzaniye akazi na donabwira abakongomani nabo bazatera iyo ntambwe turebe ko ijambo nyamukuru ni ukuvuga ngo duha agaciro ibyo dukora tazamani Temana ya kupendeza sana kwa wandugu kukaa pamoja pia kwa umoja ni kama mafuta ya thamani juu ya kichwa yaliyoshuka ndevu ni ndevu ni moharuni yaliyoshuka juu ya upindo wa mavazi yake kama umande wa heremoni Unaoshuka juu ya mulima Zayuni pale Bwana aliamuru baraka hata uzima wa milele hata milele Matengano sio bora baki na wengine uko uende yako wewe hakuna uzima baki na wengine zungumzeni kujitenga sio suluhisho kwa swala hilo kazi yaweza tendeka hata pasipo wewe kuweko matengano sio bora baki na wengine uko uende yako wewe hakuna uzima baki na wengine zungumzeni kujitenga sio suluhisho kwa swala hilo kazi yaweza tendeka hata pasipo wewe kuweko Osama la munzambe nanga batu nyosoba kumisayo olinga kinga inanuna ebiyote kufilanga elokote yako pesa yonzambe semote mananga Zambe. Nanga batu nyosoba kumisayo olinga kinga inanuna ebiyote biyote kufiranga nazana elokote yako pesa yonzambe semote mananga Nanga batu nyosoba kumisayo olinga kinga inanuna ebiyote kufiranga nazana elokote yako pesa yonzambe semote mananga ozamalamu nzambe Nanga batu nyosoba kumisayo